ku byavugwaga ariwe rusha kuvuga sabese iko bigaragara video uko zagaragaraga ubona avuye mu rugo rw'umuntu agenda yihisha hanyaruka nyine ubona ko mu ma video bamufashe asebye mu mutima ku byagaragaraga mu mashusho hanyuma uriya mugabo afite umugore n'abana hanyuma bamufatanye n'undi mugore wowe wumva biriya bintu uko bikorwa cyangwa turamu blaminga cyangwa nuko wenda wari umuntu uzwi wowe urabivugaho iki Hello ladies and gentlemen, this is MC Jess as usual guys, we love you so much. Turabakunda tubabaza ku mutima nkuko twabibwiye. Turabakunda cyane kandi n'Imana nuko rero mugira amahoro. Abantu bo kuri Saneza TV show, mwa muri kumwe nanjye MC Lilios. Ndongera ndakwibutsa ngo tell your brothers, your sisters, boyfriend and girlfriend, fathers and mothers, family and friends to join our family, our team. Kubera ko muri Saneza TV show turi umuryango, turi family. Tugubwa neza nimwihangane tunyaruke vuba vuba tugere ku 100,000 haraburi 200,000 cyane tuno duke cyane mwibuka gukora subscribe share and comment kugira ngo muzacikwe nibiganiro twa twabateguriye umunsi ku munsi uyu munsi rero kuri Saneza TV show ndagira ngo mbahe ikazi mu kiganiro n'umuntu udasanzwe karibu kuri Saneza TV show murakoze cyane ubu ngubu ndi gushaka ahantu mera nkwakira hari uko nabantu bajya kwakira abantu bakaririmba bakabahobera ubusenge nkurike ubu ngubu ko bandi kunywa amazi birahagije karibu kuri Saneza TV show urakoze cyane mwanyakiriye mwabikoze ubu byasigaye kereka niba ushaka ko bakunyakirira ubwo bakantu ko kumbwira ngo uri kunywa amazi biratubabaje amazi ni ubuzima ariko hari n'utundi tuntu tuba tugomba kwiyongeramo reka tubikore mu kanya twamaze gutegura ahantu bigomba kujya neza tangira rero wibwira abantu bakurikiye Saneza TV show urakoze ndiri ngewe nitwa Sauda nkaba nanjye mba ku Murimbo TV mise numva nshatse kukuganirizaho gato kukubaza hari video imwe yakwirakwiye kuri social media hari umwe mu banyamakuru bo mu Rwanda hasohotse video ye ngo yaciye umugore w'inyuma ku byavugwaga ku bigaragara video uko zagaragaraga ubona avuye mu rugo rw'umuntu agenda yihisha hanyaruka nyine ubona ko mu ma video bamufashe asebye mu mutima ku byagaragaraga mu mashusho hanyuma uriya mugabo afite umugore n'abana hanyuma bamufatanye n'undi mugore wowe wumva biriya bintu uko bikorwa cyangwa turamu blaminga cyangwa nuko wenda wari umuntu uzwi wowe urabivugaho iki mbo ikintu kibabaje ariko mbere yuko nkomeza oya cyangwa reka mbanze icyo kibabaje ikintu kibabaje cyo gukorera kuri social media ari byo ndi kubabwira sibyo buri muntu wese agira ubuzima privé sibyo iyo ukorera kuri izi mbuga nkoranyambaga rero ikintu kiba kinababaje nubwo ubuzima bwawe atari wowe wabwamamaza abandi bantu baba baguhiga kugira ngo babwamamaze urumva bitewe n'inyungu babishakamo cyane cyane nk'uyu Sabri kuvuga we ni cyamamare ni umuntu ukomeye urumva Sabe ni brand sibyo ni brand ikomeye abantu bashaka kugira ngo barireho akantu kose gato yabumva bamuciye urwaho bashobora kugakoresha kugira ngo bimwe bibinjire sibyo ari nayo mpamvu ndi kubwira twavugaga turacyari kuri social media niba abantu bashobora kubona nk'ikintu cyabaye kuri Sabe sibyo mu busanzwe ni umuntu wiyubashye ngiye kubwanjye ndanamwubaha pe ndamwubaha cyane kandi Imana yoroshye izi ntambara turi kubona kubera yuko impamvu dusaba Imana sibyo nuko nemera ko nta ntungane iba ku isi sibyo buri muntu wese aba afite amakosa ye ubu twese badufasha ayo makosa yacu bakayashyira ku karubanda buri wese n'amakosa ye bakayashyira ku karubanda twasanga Sabe nta n'icyo yakoze apris nta nubwo njye mbizi nimba Sabe hari n'icyo yakoze kuko nta kintu nabonye ko yaciye umugore w'inyuma nakubeshye urumva ego
ekomeza eh no kuvuga ibi nuko zidukora rikode se ukomeza nacyo nyine nibyo n'ukuri kumana nikukubwira ibivuye ku mutima wanje kandi atari ukuvuga eh nanye ndabihakanye eh ariko nyine mvuga kubwire umva nkubwire ahubwo ikintu kigomba kubaho imiryango igomba kwigira kuri uyu kuri ibi bintu biri ko biriho biraba kuri umuvandimwe sabe sibyo nuko abantu tuvuge n'urugero metiriza niba umugabo wawe akorera kuri social media imetiriza umenye uti umugabo wanjye akorera ahantu isaha n'isaha nshobora no kwakira amakuru atariyo kuko social media nyine akazi kayo ishobora no kubeshya ariko ashobora no kubayo ashobora no kubayo mbo nyine ashobora no kubayo ari cyo cyakindi nakubwiraga twavugagaho social media bundi ni inkota urumva ya kwinjiramo ikagusogota ntizigere umva niyo nkovu ntizigere inakira urumva social media nyine ni inkota ni inkota ingiye tuba ibi aha tuba turi ubundi ni twicaye hejuru y'inkota urumva inkota urayizi ni isongosoye itangwa cyayi isaha kwisa ishora kugusogota kidogo tu ishora kugusogota iyo nkovu ya gusogose ntizigere nanakira ubuzima bwawe bwose ndi kuvuga ni niba umuntu wiyubashye nka sabe ubuzima bwe n'ubundi yego hari ibyo tuzi nk'amafoto y'umugore we n'umwana we ariko ubuzima bwe buri privé mu busanzwe ntabwo bwose yabufashe ngo abundurire kuri social media nk'uko abandi bantu bajya babikora ariko ibaza umuntu wiyubashye akantu gato kakamubaho ibintu bikaba bibaye kuri noneho wibaze wowe wafashe ubuzima bwe bwose ukabushyira hariya kuri social media igihe cya gisongo kizakwinjira ukuntu uzahitumera sibyo ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu navuga ngo ni byiza ku byerekeranye na sabe navuga ngo niba yanabikoze koko byanabaye koko urumva ni ukuvuga ngo yagize amahirwe make wenda niba byaranabaye oya nyine impamvu ndi kubikubwira gutyo mbabarira unyumve ni ukuvuga ngo abagabo bundi muri rusange sibyo abagabo muri rusange biragorana ko kiriya gikombe ashobora kukirenga sibyo kandi abagore natwe hari umugore ukuzaho akaba yakwinjira akaguseduza mpaka gutuye hahantu bitewe n'inyungu abifitemo urumva ahangaha ugasanga kubera ko afite ya natire y'umugabo bishobora kuba byamubaho bikamubaho rero aha akaga kabayeho ni ukubera ko akorera kuri social media akaba yanaba yabikora rimwe akahita ahura n'abantu wenda bamutagetinze bamuhiga umunsi ku wundi bitewe n'uko nyine ari brand nk'uko nabikubwiye bashobora kubyungukiramo inyungu nyinshi cyane ariko ushobora gusanga no mu bantu barimo kumuvuga aka kanya basambana no kumurenza urumva basambana no kumurenza njye sinanabizi niba yaranasambanye kwanza nta nubwo yasambanye sabe sibyo ntabwo yasambanye wenda ahubwo buriya sabe ikintu cyamubayeho sabe ikintu cyamubayeho urabona hari ukuntu abantu nyine bavuga amagambo kuri social media nicyo kibi cyayo amagambo agaturendinga agatembera akagenda akagaruka noneho ashobora kuba aho abantu bavuga ngo ukuri ngo ikinyoma gishyigikiwe na benshi kiba ari ukuri ujya njye ntabwo nshyigikiye dore reka nkubwire riri uyu munsi abantu bashobora kugenda bakavuga amagambo bakavuga ati kubw'inyungu zabo bakavuga ati Sauda na Liliosa burya ni inshuti magara baranaryamana inkuru igacaha kubera ko bakoresha social media abo bantu bose noneho iyo bigeze ku muntu bazi neza ko ushobora gucuruza pe iyo nkuru ye n'uyu posting ugashyiraho ifoto abantu baraza biruka noneho iyo nkuru ikaba iratembereye abayirebye abantu 100 cyangwa 200 harimo 5 bari buyemere nk'ukuri nabo bazabibwira abandi noneho rero ugasanga twamara kubyumva hanze ugatangira kuvuga uti mpana we buriya abantu nibambona na Liliosa bazagira ngo turaryamana nituba turi kumwe wenda nk'urugero bibaye ngombwa ko duhura ko ntitwabura ikiduhuza cyane cyane nka Sabine uramubyeyi bahuzwa n'ibintu by'akazi nyine mu busanzwe
noneho ashora kubona wenda hari n'ibindi bintu byari bigiye kubahuza ariko yatekereza ayo makuru ari hanze ahangaha akavuga ati mana noneho nimba bambonye kandi bakambona nge hari nakantu ntekerezaho cyangwa bitewe n'amakuru nagiye numva bavuga ati ibintu byo kumutega no kugira gute akavuga ati ngewe nubundi babampiga niba mbonana n'uyu muntu noneho barahita bavuga bati ibintu byabaye akaba yakora muri bura buri bwo kwihungira kugira ngo bataza bakabifata uko bitari ariko Sabina yasambanye pe Sauda hari ari ukuntu nawe ushizemo akantu ka mécanisme de défense yo kudefenda ariko reka tuvuge gutya video igaragaza ko Sabe yaravuye mu nzu y'abandi cyose kujya mu nzu wowe nago ubu ariko yari kumwe n'uwo muntu ubundi kuba yaragiye mu nzu si ikibazo ko baranamufashe kuri video ni si ikibazo ahubwo ko baramufashe akiruka nicyo kibazo warabize abanyarwanda baravuga ngo umunyacyaha yirukanka nta umwirukankanye wenda yarafite amamwirukankana bara bafasha ari amavideo wenda umva buretse ngendindiriye one day ukuri kuzajya hagaragara kubera ko twese turi kuvuga ibyo tutazi kandi kwanza kandi hari umuntu w'umuturanyi waje kuvuga ku muryango ukuri ko umuntu se wakubwirwa n'iki sheri. Uzi ko turi kuvuga ku muryango ariko? Turi kuvuga ku muryango. Icyo nabwira uyu reka icyo ubutumwa ngiye kugena mbugenere uyu mukobwa witwa Raisa. Uyu mubyeyi umugore wa Sabe. Umugore we. Rai, nuzabona ino video ndashaka kukubwira ngo kubaka urugo ni ukugira intego ni ukumenya aho uva n'aho ujya ni ukumenya icyo ushaka mu buzima bwawe kimwe nk'ibindi bintu byose by'agaciro umuntu agira bisaba ubwitange nta munsi rero utazitanga mu buzima bwose noneho ibaza ko umugabo we akorera hano ku muriro hano ni mu muriro ubundi turi urumva hashobora kuzi igihuha kandi igihuha giteguwe neza cyemerwa nk'ukuri kurutwa ukuri kwateguwe nabi nge nago ndi kudefenda Sabe ahubwo ndi kuvuga ibijyanye n'uko nanjye mbyumva kubera yuko nyine nta yandi makuru mfite ndi gushingira wenda ku byo abantu birirwa bavuga cyangwa se ibyo ndebesha amaso none se ko twabonye umuntu yiruka inyuma ye hari kamera wabwirwa n'iki ko ntawe mwirukansaga aho ugiri inama Raisa k'umuntu kwihangana mama ukirinda nyine kwakira ibintu byose bije ora mwana w'umukobwa zo biramutse ari byo rero Sauda biramutse ari byo tugasanga kuri kurasohotse nibyo byanya byo byagenda gute nibyo wenda yarasambanye se Sabe ari byo asambana n'uriya mugore uyu abagabo hafi ya benshi barasambana ntago ari byo kuvuga ngo ni ikintu cyacitse nta bintu birenze umugabo niba yasambanye akagusaba imbabazi kubwa impamvu runaka hari igihe abantu bamugusha mu cyaha akaba yasambana ibyo ntago bigomba guhita bisenya urugo Sauda kubera yuko rega urugo ni kampani nini riri ni ukuvuga ngo hari abana hari iki burangiye umana we shamana mbega agahinda mfite we agahinda mfite urakaze burasabe baramwangirije cyane urumva baramwangirije biteye ubwoba umuryango ni ikintu kinini umuryango ni bari abana bibazakura bakamenya Sauda umugabo wawe akakanya umugabo waguciye inyuma ukabimenya wakora iki twaganira hanyuma nkamenya impamvu yabikoze hanyuma rero namenya impamvu yabikoze iyo ngiyo niyo yatanga igisubizo cy'icyo nakora ku bantu bahura n'abantu bashakanye nabo akamufata yamuciye inyuma agahita afata umwanzuro uyu mureke kamureke nigendere ngana ko abantu biratandukanye n'abana ku uyu muntu rero ufata icyo cyemezo uramugira ihe nama cyangwa nibyo nkubwira nkanjye Sauda akakanya wenda Imana ibindi ndeko ntago ari ikintu cyiza umugabo wanjye yaciye inyuma ikintu cyatuma nsenya urugo nuko yambwira ati niba naguciye inyuma twagucanye inyuma niwe nshaka wowe singi gushaka ubwo nyine yaba nyanze birangiye ariko aje akambwira ati nagize impamvu izi n'izi byatewe n'ibi none mbabarira namubabarira ubuzima bugakomeza noneho twebwe amahirwe urumva birakaba ari muri prive nyine nta muntu buriya nahari arega nabo ikintu kiba cyababayeho kibi ni ya nkota ndi kukubwira yitwa social media
ariko se ubundi buriya byabereye mu ibanga ntitubimenye urugo ntirwakomeza twarundo it's okay urugo rwakomeza ndayisa cyangwa se madame Sabe akabitekerezaho akafata time muri icyo gihe cyose wenda bamaranye batameranye neza ukwezi cyangwa amezi abiri bitewe n'uburakari bw'umuntu giye bumara cyangwa umunsi cyangwa icyumweru ntago twe twaba tubizi ariko twazabona urugo rukomeje ariko gucana inyuma birababaza gucana inyuma birababaza ariko ndagira ngo nkubwire muri iki gihe hari ibishuko byinshi cyane hanyuma saa kuri Sauda urugo ni iki urugo nibyo navugaga mbwira uyu mubyeyi madame Wasabe urugo ni gice mu bice bigize ubuzima bw'umuntu urumva kugira ngo noneho ubyumve neza aha ndavugira wenda ku muco w'abanyafurika cyangwa se w'abanyarwanda muri rusange umukobwa yavutse mu bintu bya mbere ahita abatangira hari n'abatangira gukosha bakira abana nzamukosha mutumwe inka n'ibikiri mukobwajana n'ibindi biriya biba bisobanuye iki rero biba bisobanuye ko ahazaza hawe ari ukuzubaka urugo rwawe yego sibyo niyo mpamvu ari igice mu bice bigize ubuzima bw'umuntu noneho rero ibaze ufashe ubuzima bwawe urabushenye mu buryo bwabo wenda akantu gato yagusagaritse kabusenye abantu wenda bashobora guhura n'iyi situation kwihangana biratandukanye sibyo hari abantu usanga barimo kuvuga ngo yego impamvu ngo mwa mubivuga ni ukubera ko mudafite aho mwajya cyangwa se mudafite amafaranga njye nagiye nganira n'abantu b'abadivorce batandukanye umudivorce arakubwira ugasanga asa neza ameze neza afite n'iki n'amafaranga ariko akakubwira ati mva iyo ukoze divorce byanga byakunda uradepima hari umuntu wambwiye ngo iyo udapfuye urasara iyo udapfuye fata uri kumva neza noneho rero hari abantu nyine babyumva buri kintu wumva utarakiviva utarakibamo ntabwo wumva agaciro cyangwa uburemere kiba gifite hari igihe ugera hagati muri divorce ubwo ndavuga abantu baba babinganirijeho ugatangira kumva wabisubiza inyuma kandi byararangiye ujya hari ngo nge hari abantu babimbyiye umuntu wabi abantu naganiriye nabo ni abadiaspora batatu barambyiye ngo divorce ni ukwica umuntu wundi utamukozeho nta cyuma umuteye ntaki ariko arapfa pe noneho hari n'abantu badivorce bagahita bagira stroke akaba yasigara ari igisenze gihe wajya uzajya umureba ukabona ameze nk'umuntu utuzuye mu mutwe kubera ya divorce ni ikintu rero gikomeye niyo mpamvu ndi kukubwira ni igice mu bice bigize ubuzima bwacu ariyo mpamvu twakagombye kukibungabunga no kucyitaho ariyo mpamvu niba ubwo buzima bundi uhinduye ugiyemo uvuye iwanyu ega buriya kubera ko abo bantu dufata ingo zacu tukazigira nk'aho ari zo akabazo gato kabaye mu rugo ukagira ngo nibwo buzima ubayemo bwa mbere kandi iwanyu n'ubundi mukiba no mu muryango mwagiraga gutya mukarwana mufite muri n'abavandimwe mugashwana yes hari n'igihe uba warakuriye no muri famiye ukabona mama wawe na papa wawe barakimbirana wenda ukanabibona ariko ukabona mama wawe yagumye bararambanye noneho igihe kirageze umwambitse muzengofero mama umuhaye igiseke cy'uko ashyingiye umwana we impamvu rero mama wawe yagumye hariya si uko atari afite ahajya ahubwo ni uko yagira ngo akomeze asigasire umuryango abantu bajye basenga basaba imana irumva kandi irasubiza niba ugiye gushaka saba imana uvuga uti imana ndashaka umugabo mwiza umugabo tuzamvikana tuzabana mu mahoro umugabo wawe barakubwira ngo n'ubundi iyo asohotse iremba arenze irembo ririnjye mbaganiriza ibintu by'abantu bakuru aba ari uw'abandi yongera kuba uwawe yinjiye mu rugo iwawe ako kantu uri kukumva iyo umugabo asohotse mu rugo agiye yaba agiye mu kazi yaba agiye muri gahunda iyo asohotse mu rugo aba ari uw'abandi yego iyo agarutse yongera kuba uwawe yinjiye mu nzu mugakinga mama nyabo babyumvise niba icyo kintu rero nukuvuga ngo aba bagore bahamagara umugabo ugiye uri hehe ntabwo bikunda ntabwo ari uwawe uri kubaza uba uri kumubaza hari n'igihe akubwira ngo ndaje kandi aryamye iw'abandi
warubizis hari nige telefone ayizimya akagenda akaryama akamara n'iminsi none sereka ngo namafilima arabitwereka n'ingero nyinshi turazibona hari abantu nyine batanga akagenda ukajya kumva kumva ko aranabyuka hari nige aba no munza bataru wawe mukaryama akarenga icyumba akajya kuryamana n'umukozi kandi ari umugabo umugabo wiyubashye hari ukuntu umufata abagabo mugashaka kubagira chip ngo kubera yuko ngo n'uryamana n'umukozi ngo nibabantu babakene baciririze umukire akajya kuryamana n'iki n'umukozi w'umuko ariko abusize mu cyumba Sauda hari ikibazo nshaka kubaza gatoya niki gitera ubundi muri make kuba umugabo yafata umwanzuro wo kujya gucinya mu mugore yashatse kandi barabanye iyo mica atarayifite muri make are n'urugero ndiko guha wenda hari umugabo mwabanye wenda atabifite iyo mico atayifite ariko ikabamenyesha ruko ageze mu rugo yagerageje abatabikora hari abatabikora bataraca inyuma urumva bataracaga inyuma kuko kwere ariko yamaze kumva riratunda ukuntu riryoha yamaze kumvaho akaryoherwa hari abi kwikontrola bigora ikindi hari igihe aba yaradafite ubushobozi bwo kuba yagenda muri ubwo buryo bitewe nuko ahagaze mu mibereho ye ubukungu uko bwifashe yazabona amafaranga burya amafaranga nicyo gihano cya mbere ushobora nicyo kintu ushobora guha umuntu ukamenya uwo ari we utari umunsi abagabo benshi babindaya bagasara kubera ko batari bafite ubushobozi bakabubona nyuma wabyumvise riri hanyuma nibyo bintu bibiri kuba yari umuntu uraho ngaho wenda ahora mu rusengero asenga umuco utamwemerera kuba yanasambana igihe kikagera karongora yamara kurongora akumva byararyoshye yareba akareba n'uriya mugore akavuga naharabiraryoshye akaba yananirwa kwikontrola icyo ni kimwe hari noneho wa wundi ubudafite ubushobozi bwo kuza ngo aterete umukobwa mwiza nkawe atabanje ngo amuhereze ikintu cyose amukeneyeho yarangiza rero yamara kukibona agatangira akavuga ati nariri ntago ntaryamanye nawe sinaruhuka wabyumvise eh Sauda hari ikibazo nanone mise nifuza kubaza uramutse ukundana n'umusore yego cyangwa se muri guteretana uyu musore ugahita ubibona akaguca inyuma cyangwa se ukabona akakubeshya nyine ibintu murimo ariko kubeshya sibyo kandi wenda wabonaga ari umuntu mushaka kuzabana wenda uri kumutekerezaho future ukaba uri kumubona akaguca inyuma uri ukabibona ukabubiza ufite amakuru cyangwa se ukabibona ko wenda yapanze kujya kuguca inyuma n'umuntu wabivamo cyangwa wakomeza ukazabirwariza imbere wabivamo kuko uriya muntu ubundi mu busanzwe iyo abantu bari guteretana baba bafite urukundo rwo bita ikigugu baba bafitanye impuhwe hagati yabo n'amatsiko ateye ubwoba ku buryo ashobora kubona n'abandi bakobwa akajya abona ntago ari abantu nyine akababona gutyo nk'abantu basanzwe kubera ko watiriye umutima we warawufashe wawugezemo urumva iyo rero iyo value idahari akakubona abakubona nk'umuntu usanzwe kandi kugira ngo urugo rukomere ni uko abantu babiri bahuza imbaraga z'umutima ndetse n'umubiri urumva niba rero uwo muntu urumva nta mutima bafite umuntu uguca inyuma kandi uhari munitegura kubana kandi iyo abantu bitegura kubana baba bafitanye amatsiko baba bakumburanye baba bakundana baba bumva bafitanye impuhwe uwo rero nta muntu murimo uwo muntu ni mubi cyane ahubwo abantu nk'abo ngabo Imana ijye ibarinda abakobwa bacu cyangwa abahungu bacu none se abo twita aba player boy babandi ni abakinnyi atereta umukobwa i Rwamagana atereta undi Nyabugogo undi Kabeza bari akenshi baba barwaye na za sida bafite n'ihungabana yigo cyangwa se akaba ariko kazi yahisemo ari umupfubuzi kandi ureba ukabona ni nk'umuntu wiyubashye wigaragaza neza nta muntu wiyubashye buriya reka mbikubwire mu bintu bibi bibaho urumva byangiza ni ugusambana n'abantu benshi biriya birangiza ufite abadayimoni benshi cyane cyane mu mubiri wenda kwa kundi abantu bavuga ngo ni abadayimoni nama uba ufite nyine sheitani igushuka gukora icyo kintu kandi rero reka nkubwire rero nubwo ndi kuvuga ngo wenda umugabo wanjye anciye inyuma
namubabarira nongeye kukubwira yuko byaterwa n'impamvu wenda yaba nsobanuriye yatumye akora icyo kintu wamutega amatwi akagusobanurira namutega amatwi akansobanurira none nago nkomeye nonsi si umuntu umugabo wanjye ni umuntu kandi abagabo kuba baduca inyuma ni ibintu tuzi ko bishoboka urumva ubundi twebwe mu basilamu umugabo yemerewe kurongora kugeza ku mugore wa kane apana wenda kuvuga ngo ni ugusambana kuba yabarongora mwese akabatunga abifitiye ubushobozi yubahiriza n'inshingano agomba kubahiriza yanka z'amategeko abigenga agomba kuba yarongora abagore kugeza ku mugore wa kane akabatunga icyo gihe nago byitwa ubusambanyi ariko yanasambanye namutega amatwi akansobanurira wenda muri reaction ntaza hano ngo mvuge ngo ni iyihe ariko nabanza nkanamva ikintu cyamuteye ibyo bintu sibyo nakubwiye ngo ikintu cyatuma dutandukana cyonyine nuko yambwira ati uriya naguciyeho inyuma niwe nshaka wowe sinkigushaka ariko ibindi ambwira ati nukuri umva I'm sorry kubwo impamvu zatewe n'ibi ntabwo nzongera urumva ukomeza urugo ahubwo ugatangira gucukumbura cyane uvuga uti ese nimba yagiye ese ubutaha nkora iki kugira ngo wenda atazongera kugenda akaba ariho hantu utinda cyane ariko mu by'ukuri umusore usambana gutyo atarashaka iyo abaye umugabo nta mugabo umubamo aha turacyari kuri Saneza TV show muri kumwe na James Lilios turimo kuganira na Sauda Umurimbo TV ubwo munyarukire kuri channel ye abantu mutabashije kukumva byinshi cyane afite ibigano byinshi afashije abantu benshi aganiriza abantu benshi ndetse ibigano byo bifasha benshi nyarukira ku Murimbo TV ukore subscribe share and comment kugira ngo uzajye ukurikirana ibiganiro bya Sauda numuhanga ngira ngo kubamwumvishe mu bishikono Sauda umaze igihe kingana gutushatse maze imyaka 20 ubu turimo shore mu kwa 12 zuzura 20 imyaka 20 mu rugo murugo mese ni myinshi afite abantu bangahe oya cyo nago nkigusubiza kubera iki nago nkigusubiza ariko ndabafite bafite amina pe ndabafite that's good kandi muri abasilamu twese turi abasilamu mu rugo alhamdulillah brand Amin. Hanyuma ari ukuntu ajya avuga ngo abasilamu bemerewe gushaka abagore bane n'uwawe niko bimeze niba ariko bimeze ubwo niwe wa mbere uri wa kabiri ntabwo ubukuru ubungubu ntabwo turi bane nta nubwo ndacyahari njyenyine ariko wenda nabwirwa n'iki ashobora kuzashaka abandi nabyo nyine nuko uzabyakira nta kibazo uya twebwe nta kibazo ariko sinzi ko ibintu mubigira ibintu biri big kandi n'abanyarwanda ba kera uri kumva riri batari abasilamu umugabo yarongoraga abagore ashaka wari ubizi kandi akanabatunga n'umuryango ukazakura abana bagakundana ayo makuru uzayaperereza uracyarwana ntago nyansangira yansangira nyine nicyo kintu kibabaje urumva nibyo nakubwiraga ko abantu baratandukanye uri kumva no kwihangana kwabo kuba gutandukanye uyu munsi hari ushobora buriya se ugeze ngo kumenya ko umuntu yaguciye inyuma ni uko nyine uba wamufashe ariko abagabo barategura amayidiya umugabo ashobora kuguca inyuma akazagenda ahantu akabyara n'umwana agakura akaba umukuru utazi yuko umugabo aguca inyuma kandi aguca inyuma buri munsi wazabibona ugakora iki ahubwo wowe jya uvuga uti sheri umva nkubwire sheri ikintu inama nakugira uvuga uti imana izandinda abantu nk'abo kuko abagabo beza barahari riri beza ataguca inyuma pe barahari b'inyangamugayo ariko mbaza ngo ni bangahe uramenye ngo zero n'ibice hanyuma turacyari kuri Saneza TV show turi kuganira na Sauda turi kuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye hari akabazo nashatse kukubaza nari nakanditse ahantu akandiko kanyuma ubundi tugasoza n'ikiganiro hanyuma Sauda ari ikiganiro cyawe nakurikiye ejo bundi urimo kuvuga ku kijyanye n'akabariro ko mu rugo gutera akabariro bishobora kuba ibintu bituma umugabo bishobora kuba bimwe mu bintu bituma umugabo acinya mu mugore
gute byagenze gute nyine abagabo ukuntu bakunda bakunda nyine riri atunda nimvuga itunda nyine uburi kubyumva n'abantu bakuru bazadukurikira bari kubyumva abagabo mu bintu bya mbere ubundi bihuza abantu harimo gukora imibonano mpuzabitsina nicyo kiri ku mwanya wa mbere noneho rero iyo ubikoze ukabikora nabi byako iyo atari umugabo w'inyangamugayo ahari igihe bikuviramo impamvu yo kwa aguca inyuma kubera akabariro hari igihe riri umuntu wenda agira gute hari igihe umugabo ashaka umugore w'igishegabo igishegabo nicyo kindubwira uti iri ni ikosa ngo ya ntabwo ari ikosa ntashake hakaba n'igihe aribona ko ari ikosa ariko niyo kugira ngo akwemeze ko atari umuntu adatari agafuka imvugo arimwe ntoya ntabwo ari ikosa wa mugore we iri ni ikosa iri si ikosa wa mugore we iri ni ikosa yabivuzaga ntabwo yongera kubisubiramo burya benshi ahita ashaka iyindi nzira yacamo umuntu hari wenda ubwo urabyumva ko ari uko bimeze birashoboka inama ku bagore rero bashobora kuba bacibwa inyuma kubera akabariro niyo nama ugiye kubaha riri umugabo ashobora no kuguca inyuma ntako utamugiriye urumva iyo afite ingeso nyine ariyo mpamvu navuga ngo imana ijye iturinda abagabo bameze gutyo ibarinde barumuna banjye ibarinde abana bacu ibarinde n'inshuti zanjye zose ibahe abagabo beza b'inyangamugayo ku buryo niyo yanagenda waba ari we wamunanije mu gihe rero wamunanije si byo tuvuge nk'urugero nk'ibyo ngibyo navugaga umugabo ashobora kukubwira ati wenda iyo turi gukora sex iyo wenda ndi kubikora muri iyi pozisiyo imwe wenda yo kuba ndi hejuru cyangwa uri hejuru ndananirwa si byo waretse tugahindura n'iyingi ukamubwira uti woya ubutaha kongera akabwira ati wakenganye tugahindura kandi ntacyo bigutwaye ariko kuko ko mu mutwe wawe wamaze gushyiramo gufunga ka kode nk'uko bigomba gukorwa ukabikora rimwe kabiri gatatu wenda nirwo rugero natanga ukabikora rimwe kabiri gatatu arareba akavuga ati akose wenda hari igihe ajya nko ku kazi hakaba hari ikindi gikorwa cyamusariye wenda bitewe n'icyo kimushakaho nacyo cyangwa se cyaranamukunze bibaho cyangwa se n'uwundi mudamu yarangiza agakora iki akavuga ati agatangira gutekereza atari kuriya muntu uko ajyamo za keya nyinshi nk'izubaza aho tubonanye ntabwo buno buryo nshaka aribwo yakoramo abagiye abagore rero icyo nababwira mujye mutekereza yuko nimba ugiye kurongorwa inshingano yawe ya mbere ni ukunoza urugo rwawe inshingano ya mbere yawe ni ukumeka ngashobora ko kiriya gikorwa uri gukora wakikoze neza ariko riri inocano ntabwo ikurikirwa n'abana munsi y'imyaka 18 ariko bibaho kuri yutube ntabwo wemerewe kureba uri munsi y'imyaka 18 yutube ntabwo bizi noneho rero abadamu umenye ngo nimba ushaka kwiga amasomo nk'aya ngaya hari amacanozi menshi avuga mu rurimi rw'ikinyarwanda wenda ku bantu batazi izindi ndimi hari n'andi macanozi avuga ku zindi ndimi wagenda ukazikurikira ukagenda wiga ukavuga uti aha hantu ngewe hari ahantu ntabikora neza esike niki nakosora buriya tubereyeho kwiga mu buzima ariko niba uzi yuko ufunga umutwe uzi ko utanakora igikorwa cy'abashakanye neza niba uzi ko hari umunsi umugabo yakubwiye ati shira ndashaka ko duhindura pozisiyo ukawufunga akabikubwira nka rimwe kabiri bari abantu ni abantu babi cyane arakwihorera kandi yakubwiye ikintu hari igihe abivuga nk'uwihitira wowe ukagira ngo ni ikintu wenda ntabwo agishyizeho umutima cyane cyane muri ibi ngibi byo mu mabanga y'abashakanye byo baba bariseriye cyane kandi bishobora kukugiraho ingaruka igihe utagize icyo ubihinduraho wawu ubwo abantu mujye ku murimbo kivi mwige mwicare mwige hanyuma turimo gusoza n'ikiganiro cyacu Sauda wakoze cyane gusa ku bakobwa bamwe na bamwe bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo nzibyarira ariko sinzubaka agira akamesaje uduhereza ubundi dusoza ikiganiro kubera ko twatangiye tuvuga ku muryango ariko hari abantu ibintu by'umuryango bidafite icyo bibabwiye nge nzabyara umwana nibyariye byaba ari sawa
hari n'abahungu bavuga ngo ngiye fite umwana wanje that's enough I don't need a woman na mugore fite nkeneye umwana wanje arampagisha barababikora hari n'umuntu wambwiye kare ambabarire netuzabipfe se byo ariko yambwiye ngo ntiyashaka umugore umwana watakunze umwana no kuvuga ngo umwana we ntago nyine umwana we ni uzamurambagereza muri make mbo ibyo ni bya bindi nubundi ndi kukubwira haracyagarukamo kakantu ko kugendera ku mico cyangwa se ku bintu abantu babonera kuri social media sibyo abazungu na abantu babaho mu buzima bw'ukuri na abantu babaho mu buzima ubuzima bwabo ntago burimo utuntu n'utundi tw'uducenga niyo mpamvu ugira gutyo ugasanga umuzungu umwana we n'umugore agiye kurongora aba bari inshuti gutya magara kavade ntabwo nzarongora umugore umwana wanjye atakunze muri hano ubuzima bwabo butandukanye n'ubuzima bw'abanyafrika rero hano muri Afrika kuvuga ngo umwana ngo yagukunze yagukunze ubundi abana bagira urwango bashobora kukubona akagukunda warangiza ukaburi namubi cyane uri denja kurenza n'umuntu wenda umwana atageza akunda wenda afite ukuntu yitereye sibyo icyo navuga rero kuri icyo nanone warumbwiye cy'abantu babahitamo kuba single mom batazigera banashaka batanabitekereza gukora umuryango mu kinyarwanda ubwo nabo ntago baba bari mu muco wuzuye kubera yuko bavuga ko nyakagore iruta nyagakobwa sibyo iyo rero wahisemo kubyara ukarera umwana wawe gusa hari yes wowe nyine ubwo ni urumva bijyana n'amarangamutima yawe cyangwa n'ibyifuzo byawe ariko buriya aho umuntu wese apfa akagera yishimira gukurira mu muryango ndavuga umwana warabaye ingatime niyo ni kuvuze ese si kuvuze ni kuvuze ariko mu magambo ahinnye gusa bisobanuye ariko nyine wavuze ngo warabaye nk'ingatime oya icyo warabuze byose nyakagore iruta nyakakobwa uvuga ngo noneho ngo wahisemo kuba umugumu nawe nta muntu wahisemo abantu babihitamo swate bafite imico mibi hari uwo musore uvuga ngo mfite umwana wanjye ntabwo nzigera ndongora uwo musore umurebye neza wenda umutereye kamera mu ahantu aba wasanga ari indaya butwi yirirwa asambana abizi neza ko nta muntu uzihanganira ingeso ye icyo ni kimwe umukobwa wasanga ari umuntu wakomeretse yarahuye n'ibikomere by'ubuzima akiri mutoya icyo ni kimwe cyangwa ikindi ugasanga nawe afite ya mico mibi yo gukora ibintu by'uburezi bien ibi bindi byo kubyamana bahuje ibyo bintu bibiri ndabikubwiye uzakurikirana uzabaza niba atari ibyo rero abo bakobwa bose bakimeze gutyo uyu munsi uri umufiyemeri ntabwo ari ibyo bivuze wowe ngiye ndi kuvuga ukuri sibyo uyu munsi uri kubaho mu buzima bwa single mom ndakwifuriza kuzagera igihe udashaka gushaka ashaka kuba lesbien cyangwa yarakomeretse ni ibintu bibiri afite ibikomere ndetse bikomeye cyangwa se ni lesbien ikindi urumva hari igihe abivuga gutyo atari byo atari ko kuri kumuri mu mutima we ari ukubera yuko nta mugabo afite ugiye kumujyana akidefanda muri ubwo buryo nyine bwo kuvuga ati nta mugabo nshaka ntaki ariko abizi neza muri we ko amushaka ahubwo amutegereje ari kwidefanda ari kwidefanda mekanizme de defanda yego mwakoze cyane rero gukurikirana neza TV show ni MC Liliose mwari muri kumwe ndetse na Sauda twamutumiye yari ariko akorera ku Murimbo TV ibiganiro byo mugiye mugenda munyaruke mubirebe mubikunde hanyuma rero uyu munsi nicaranye na Sauda simwaho nyagasura kagira ibyo kuzamuvuga ngo muranyumva gusa nimumbone mwambonye munsi rero hirwa no kuba warafollowinze cyangwa warasubscribinze kuri channel ya Saneza TV show nanjye ndahari kubahereza buri kimwe cyose niko rusa neza koko bo urakoze cyane urakoze cyane hanyuma mbibutsa ko kuri Saneza gahunda ni yayindi nimero kugira ngo uyu munsi tubafitiye gahunda na nibagiye kubabwira yuko gahunda yo mu Kagera ni iminsi mike isigaye ku itariki 13 z'ukwezi kwa 10 nimero ni 0783 95 86 86. Nawe ukaza tukajya kwitemberera tukisurira u Rwanda. Warubizi se ko tujya dusugesura u Rwanda Sawa? Ntabwo nari mbizi. Iyo bita mu Kagera ntabwo najyayo. Ntabwo mu Kagera najyayo. Kuko mu Kagera abantu baba bagiye ngo gusura inyamaswa.
Hey. Tour and Travel ushobora kubafollowinga kuri Instagram yabo ubundi ugakurikira information zose zijyanye na tour ikurikira yejo ubundi mu kubafaranga ¥55 gusa ku munyarwanda abana ni ¥40 hanyuma abanyamahanga nabo price yabigiriho kuri East Africa na ¥50 abantu bafite ubwenegihugu bari babanyamahanga ba foreigners bari mu Rwanda na ¥150 udafite ubwenegihugu afite visa iri munsi ya mezane uwo nguwo aba yemerewe kwinjira ku ¥200 hanyuma rero muri the wise tour ushobora kwishyura uyu mwanya cyangwa ejo n'ejo bundi dufite uburyo bwose bwo kwishyura waba uri hanze y'igihugu wa ahari hose waba uri ushobora kwishyura ubundi nawe tukazajyana gutembera biba ari byiza twa twateguye umuziki abari ba DJ batandukanye bagenda babataramira abakomedie biba ari sawa cyane ubundi enjoyment kenshi bera mu nzira niko abantu bajya bambyira hanyuma rero nawe ntituzagusiga ibuka gukora subscribe share and comment kugira ngo udacikwa n'ibiganiro twaguteguriye kuri Saneza TV show naho ubutaha ubundi ni ciao Sauda bye wakoze koza umva didi nawe wakoze kunganiriza ari kunganirije ibintu byinshi cyane mpaka uzi ko dushobora kuba dukoze ikiganiro gifite amasaha nk'abiri ariko mana bazagikurikire ariko nukuri niwumva se byo bintu byanyu ni ibintu babigezweho abantu barya ubuzima bukaryoha bishimishije ariko bigezweho ariko ni no kwiga kuko ngiye nkanje umunsi twajyaga muri Nyungwe bwari ubwa mbere ntabwo Nyungwe nari nyiza ni nabwo bwa mbere nari ngiye kuri kira kiraro cyo hejuru cya Canopy nibwo bwa mbere nari ngiyeyo ntabwo nari impazi ni experience yego noneho gukora urugendo rw'amasaha 7 kugenda no kugaruka we reka nkubwira gano kiraho umugabo wanjye afite umuntu w'inshuti ye yigeze kuza mu Rwanda w'umuzungu noneho arangije agira aza kutwereka muri kamera nyine we yatembereye u Rwanda akadetse muri kamera turi kureba amafoto urumva akajya avuga ngo ahangaha naha ayiwe ukabona ngo hasi harusha kwa kundi abantu bavuga ngo tuzagiburaye hano mu Rwanda hari ibice byiza ahubwo mwagize igikorwa cyiza no kuri courage merci beaucoup urakoze cyane tuba turi aha tutazi ni wacu Arabantu bagiye bavuga ngo ubukerarugendo ngo n'ubw'abanyamahanga ngo bye n'iby'abanyamahanga my friend ubu natwe dutangiye kwa nawe wasura u Rwanda ukarukunda ukaryoherwa tujya ahantu henshi hatandukanye tujya muri parke tukajya ku mazi ubutaha ejo bundi tuzajya no mu rukari so ndabakumbuje ntimuzabure diri wakoze rero ngo bye sawa wakoze cyane kuza Sauda